Shalom, Kristu Yezu akuzwe. Turi ku cyumweru tariki ya 19 ukwezi kwa 12 2021. Tugeze ku cyumweru cya kane cya Diveni. Bavandimwe, turiho turegereza umunsi mukuru wa Noheli. Turushaho kwitegura. Nyagasana duhaye amahirwe yo kongera guteranira mu ngoro ye. Tuzirikana ijambo rye, tuzirikana urukundo rukomeye yakunze isi, tuzirikane ubuntu bwe, kandi twese hamwe dufatanye tumusingize. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Mika, umutwe wa 5, umurongo wa 1 kugeza ku wa 4. Uhoraho avuze atya: naho we Betelehemu Efrata, uri mutoya cyane mu miryango ya Yuda, ariko iwawe nzahavana ugomba gutegeka Isiraheli. Koko Imana ntitoranya nk'abantu. Imana hari ibyo ikora ku buryo umuntu abireba agatekereza ati iyaba ari nge sinari kubikora kuriya. Imana hari ibyo ikora umuntu akayoberwa kubisobanura. Umujyi mutoya utazwi wa Yuda niwo Imana ihisemo ngo umwana wayo azahavukire, uzategeka Isiraheli agategeka n'amahanga yose. Uko niko natwe aduhitamo ku buntu bwe, ntacyo aduciye. Ninde muri twavuga ngo Imana yankunze kuko nari meze gutya, Imana yangiriye neza kuko nari meze gutya, Imana yaranyibutse kuko nari meze gutya? Nta numwe watinyuka kubivuga. Twese Imana yadukunze kubera impuhwe zayo. Uko rero niko yihitiramo iteka, ihitamo ko ishatse, igahitamo wishatse, igahitamo mu gihe ishatse, igahitamo mu buryo yishakiye. Nicyo gituma Uhoraho azabatererana kugeza igihe ugomba kubyara azabyarira, maze udusigisigi tw'abavandimwe be dusanga Abayisiraheli. We rero azemarara, aragira ubushyo bwe abikesheje ububasha bw'Uhoraho n'ubuhangange bw'izina ry'Imana ye. Icyo gihe bazashinga imizi, kuko azakomera akanategeka kugera ku mpera z'isi. Ni we ubwe uzazana amahoro. Bavandimwe, dutegereje Noheli. Noheli ni umunsi mukuru w'amahoro, kuko ari abanyamahanga, ari abazi Imana, ari abatayizi, bose bishimira Noheli. Ejo bundi tuzaba dutangazwa nuko mu mihanda yose, mu bihugu byose, yewe n'aba bandi bavuga ngo twe ntidukunda Imana, twe ntidushaka Imana, twe ntituzi Imana, bazaba bateye ibiti bya Noheli. Noheli rero ni igiti cy'amahoro, ariko twe kugarukira ku biti byo ku muhanda, twe kugarukira ku bigaragara inyuma, ahubwo twakire uyu mwami w'amahoro, azi ubwe aganze muri twebwe, ategeke kandi yigarurire imitima yacu. Icyama ngo uko twitegura inyuma, twibuke no kwitegura imbere. Icyama ngo Yezu uzaza kuvukira mu mitima yacu azasange isukuye. Icyama ngo Yezu ntazagarukire inyuma y'urugo rwawe, kuko yatinye kwinjira iwawe arebye uko hasa. Nyagasani, ngwino uduhe imbaraga zo guhaguruka, maze tugusanganire kandi tukwimike mu buzima bwacu. Turazirikana kandi Zaburi ya 79. Mana, tuzahure, ubengeranisha uruhanga rwawe maze dukire. Nta n'undi uzadukiza usibye Nyagasani. Isomo rya kabiri turarisanga mu yandikiwe Abaheburayi, umutwe wa 10, umurongo wa 5 kugeza kwa 10. Bavandimwe, nk'uko tubisoma muri Zaburi, igihe Kristo aje ku isi yaravuze ati:
ntiwanyuzwe n'ibitambo n'amaturo, ahubwo wampangiye umubiri. Ntiwashimishijwe n'ibitambo bitwikwa bihongerera ibyaha. Nuko ndavuga nti dore ndaje, kuko ari jye uvugwa mu muzingo w'igitabo, ngo nkore ugushaka kwawe dawe. Ibitambo ntibinyura Imana, cyane cyane ibitambo bitarimo umutima, bitarimo urukundo. Ibitambo siyo byakijije mwene muntu, yakijijwe n'uwagize ati ndaje Nyagasani, ndaje dawe, nkoresha icyo ushaka. Yezu yaritanze, yitanga kugira ngo ubeho nanjye mbeho, yitanga kugira ngo umukiro ugere kuri mwene muntu. Niyo mpamvu nta gitambo na kimwe kiri hejuru y'igitambo cya Kristo. Niyo mpamvu ituro Kristo yahaye Imana ryayinyuze. Uyu munsi niwe dukesha umukiro. Kristo ni umwami w'isi n'ijuru, yakijije ibihugu byose n'amahanga yose, indimi zose, umukene n'umukire, umunyabyaha n'intungane. Kristo yakijije abantu bose aho bava bakagera. Nawe yaragukijije, nanjye yarankijije, kandi nta wundi mukiza uzaza, kuko igitambo cye gihagije, gikwiye, kandi kizahoraho. Mureke rero twemere ko adusukura, twemere ko adutagatifuza, twemere kumukurikira, maze ibyaha byacu azabihindura, tubengerane ubwiza bwe. We wagize ati ndaje dawe, ndakwihaye kugira ngo bakire. Bavandimwe, natwe Nyagasani ategereje ndaje yacu. Ni kenshi Imana duhamagara tukayisubiza tuti tuzaba tuza, nyamara Yezu yaravuze ati ndaje. Ku Mana n'uyu munsi, ntabwo ari ejo hazaza. Ndaje. Hari igihe Imana iduhamagara tuti Nyagasani turi abanyabyaha, ntabwo twabasha kukwitaba. Yezu yaduhamagaye turi abanyabyaha kugira ngo atugire intungane. Uyu munsi dutanga igisubizo tuti turaje. Turaje uko turi, turaje kuko tuzi ko dukunda uko byagenda kose, kuko tuzi ko nta kiguzi udusaba, kuko tuzi ko urukundo rwawe ruhora rudutegereje. Turaje Nyagasani, kandi ntabwo dushaka kuza twenyine. Nusanga Yezu ugira abandi umushyira, kandi nihagira uguhamagara ngo musange Yezu, ntunangire umutima wawe. Ngwino, Yezu aragutegereje kandi agufitiye inkuru nziza. Umva ko abanje kuvuga ati ntiwanyuzwe cyangwa gushimishwe n'amaturo n'ibitambo bitwikwa bihongerera ibyaha, nyamara biturwa uko biteganywa n'amategeko. Hanyuma akongeraho ati dore ndaje ngo nkore ugushaka kwawe. Nuko yakuyeho uburyo bwa mbere bwo gutura, ashinga ubwa kabiri. Ni kubwo gushaka kandi twatagatifujwe n'ituro ry'umubiri wa Kristo ryabaye rimwe rizima. Kristo yaradukunze, Kristo yaraducunguye, kandi igitambo cye gihora kidusukura kugira ngo duhore turi intungane n'abaziranenge imbere y'Imana. Ivanjili ntagatifu turayisanga kwa Luka umutwe wa mbere, umurongo wa 39 kugeza ku wa 45. Muri iyo minsi Mariya yarahagurutse agenda yihuta, ajya mu misozi miremire mu mujyi wa Yuda. Mariya agenda yihuta. Ihutane nawe nkuru nziza. Ntugatindiganye gukora icyiza, ejo ntuzi kuzahageza. Kora icyiza uyu munsi, kandi uwo ushobora kugirira neza wese ubikore. Umenye ko urukundo nta urutindana, nta n'urwihererana.
ikikubwira ko ufite urukundo ni umwete ugira wo kuruha abandi, ni umwete ugira wo gufasha abandi. Mariya yagiye yihuta ajya gufasha Elizabeti kwa Zakariya, nuko aramuramutsa. Amaze kumuramutsa, kuko yari atwaye Imana, umwana Elizabeti atwite yisimbiza mu nda, nuko Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu. Bigaragara ko Mariya atagiye wenyine, Mariya yajyanye n'Imana. Iyo dufite Imana dutanga Imana. Ni gute se waba ufite Imana ugatanga ikindi kitariyo? Ni gute se waba wifitemo ibyishimo ugatanga ikitari ibyishimo? Burya ibyo utanga ni imbuto y'ibigutuyemo. Elizabeti asingiza Imana ndetse abwira Mariya amagambo akomeye, ndetse anagaragaramo ubuhanuzi. Arangurura ijwi ati, wahebuje abagore bose umugisha, wahebuje abagore bose umugisha. Niyo mpamvu uyu mugore tumwita udasanzwe. Na Elizabeti yarabihanuye, kandi ibyo yavuze bizahora byibukwa uko amasekuruza asimburana n'amasekuruza. Uyu wahebuje abagore bose umugisha nuko yari atwite umwana uzakiza isi. Elizabeti aravuga ati, mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere? Mbikesha iki? Bavandimwe, natwe mu buzima bwacu tubikesha iki? Nyagasani yaradukunze, ndetse iki kimenyetso cy'umwana wayo ni ikimenyetso cy'urukundo ruzahoraho, abantu bose bazamenya kandi bazatangarira. Elizabeti ati, mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere? Dore mbaye nyumva indamutso yawe, umwana yisimbizanye ibyishimo mu nda yanjye. Urahirwa we wemeye ko ibyo watumweho na Nyagasani bizaba. Mariya, umugore wahebuje bose ubwiza, umugore wahiriwe, umugore wakunze Imana akamenya kuyitanga, umugore watwaye Yezu mu nda ye, umugore washyiriye Elizabeti yihuta ibyishimo bya Nyagasani. Uyu niwe wahiriwe kuko yemeye ko ibyo Nyagasani yamuvuzeho bizaba. Natwe dusaba kwemera iby'Imana ivuze, tubyemere. Iby'Imana yadusezanije tubyemere, iby'Imana idusaba tubyemere, maze natwe abo duhura nabo uyu munsi, abo dusanga cyangwa abadusanga, tubashyira ibyishimo by'Imana bidutuyemo. Nyagasani aguherekeze muri iyo nzira y'ubutungane, kandi umugisha we uguhoreho urakabaho.